ntago yabaye byishimiye ariko kuko ari rwo rwegiriho iremereka byakira nyine irabyakira mukura rero na gasogi na sa izo chip ukoreshatu dore ngaho ndi ntuze gutungurwa ikipe y'igorogota imanutse mu kiciro cy'akabiri sunrise birashoboka cyangwa gasogi united amakipe rega yose nayo tatu ubundi ni yari guhabwa amahirwe yo kumanuka ukamwe kera kuri ama chip anastasi ni ikipe ya mukuraho harimo n'umusore rwose bitandira gire Saidi wamaze no kwaka iretre nabivuga mu kaya mu ngingo nibandeho reka tubanze twumve ibya hari ihuye urumva kumve mu kanya mugenzi wacu bita Charles na mwemezi amakuru ihuye abayazi cyane amaze kuvugisha ni wereka mu kaya twumve ubwo tuzi twinjira mu ikipe ya Rayon Sport nayo biri kuvuga ko ya abakinyi basabwe gusubiza ibikoresho aki nta muntu wemerewe gusoza champion afite na sho zibure ariko ibindi byonde turabigaruka reka twa twibye amukura mukanya turagaruka murakoze bwana MD twifuza ko bazatwumvise ari amakuru ari kuvugwa ko umukinyi wa mukura Victor Sport iragire Saidi ari gusaba gutandukana na ekipe ese ayo makuru hagaze ate muri ekipe n'ukuri cyangwa nibya bihuha byo bitambuka hirya no hino mu bitangaza makuru eh amakuru nazo ndayamenya cyonzi gusa nuko bino minsi ibi mu rugo kuko twamusabye ko bari mu rugo ariko amakuru nayo ko turimo gutegura imyitozo ntabwo nari nayamenya ari andi makuru none ari kuvugwa ko mu rwego rwo kwitegura imikino ibiri isigaye ya shampiyona wungu mukambitse cyangwa se mucumbitse mu mugi wa Kigali se nibyo koko muri muri Kigali cyangwa muracyarihuye mu kitegura uno mukino wa gorira mufite ku munsi wejo ngira ngo ikinyenze nda ntagara aho duherere kuko burya bari ibana ryo buryo bwo gutegura ibintu iyi munsi turakorera imyitozo ku kibuga cya Bugesera nkuko amategeko abyemeza kuva no kuva gukorera turi Bugesera hanyuma se ino mikino ibiri isigaye urabona ni imikino eri decisive kuri ekipe ya Mukura Victory Sport ni muri kuyitegura gute kugira ngo murebe ko mwabona rezilita zibafavoriza kuguma mu cyiciro cya mbere yindi mikino isigaye umukino ejo kuwa gatanu umukino wo kuwa mbere kandi nta kindi gisabwa no kuyatsinda yombi rero bivuze yuko ingufu zose niho zashyizwe kugira ngo tegurwe neza kandi tegurwe iganisha content ndi rero turi mu gutegura ndetse gukora cyangwa kuganisha ibitekerezo cyangwa imikorere na gahunda zacu kuri iyo ntsinzi hanyuma rero tugana ku musozo ni ubuhe butumwa mwaha abakunzi ba Mukura Victory Sport dore ko muri no minsi barimo baribaza ukuntu ekipe ishobora kuba igiye kumanuka mu cyiciro cya mbere mugira ubutumwa mubaha kugira ngo bareke kujya n'uwo mutima uhagaze cyangwa n'impungenge yuko ikipe yabo yaba igiye kumanuka muri deuxième division murakoze icya mbere ni kugira ngo buze yuko hari ubuyobozi bitoreye kandi ubuyobozi icyo buba bugamije ni ukugira ngo bukorere icyo bakunze cyangwa abafana na abantu muri rusange baba bifuza ku ikipe ngore navuga ko twese turi gukora ibishoboka byose kugira ngo dutsinde izi matchi zisigaye kandi bishoboka yuko tugomba kubishyira mu bikorwa no kuvuga ngo rero turabasaba ariko bakomeza kuba inyuma ikipe kuyishyigikira kuko byose biracyashoboka mukura rya ngo yahindutse amake amahindura ya mukura yahindutse amahindu kuko mukura Victory Sport aya mahindura yongewe nsigaye nyashaka nkayabura sigaye nshaka amahindura ya mukura Victory Sport nkayabura uyu munsi wa none abanyehuye niba hari ikintu kibarwaje umutima uwavuga ko abafana ba mukura bameze nk'abafana ba Rayon Sport ntiyababeshye ariko noneho n'abana ba Rayon ibya mukura byo reka kuvuga ngo igiye gusubira mu kiciro cya kabiri kuko nge ntayo nzi mu kiciro cya kabiri ubwo nangiye kubona ikipe ya mukura Victory Sport mu kiciro cya kabiri ariko ibi bikagendana n'iki bikagendana n'uko buriya ekipe Erika baba irimo hari ubwo bayikorera cyangwa se bayikinira ubona badafite ubushake mukura Victory Sport ntacyo yabuze
Olivier uyuri kwiyamamariza kuyobora cyangwa iryo mupira amaguru mu Rwanda Ferwafa yamennyemo nta kibazo nakinyi none se mukura yabya bibazo yo muri bya yo muri ya myaka ishize y'ibibazo urabyibuka baba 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 2019 2022 hafa ungaho niba mbyibuka neza nibyora 2019 urabyibuka ko ni ya chip yarangwagamo ibibazo bagaha bakinya meza ne ngo bazaba bishyuye akanjye batabahaye bakabongera ndabiri gutyo gutyo ariko uyu munsi wa none ambwira ngo ni gihe gitumye chip ya mevesimano kamu kicyo cyakaza bya bindi se duhora tuvuga mu chip ha mano mu chip mu Rwanda ejo byo navuganiraho na Rayon ari kumbwira ngo ibintu byabereye muri ice muhanga abakinyi bakabazana ugasanga marapasura n'abantu nka batanu ugasanga umuno muri komite me ubwo yivugira ati nje nibwo nyibimenya kanje kubikurikirana kandi kipe yamanutse eh nibyo byose bigenda bivugwa ugasanga rwose kipe yazinye abakinyi batari kuri calibre bitewe n'abantu bashakira abakinyi nabyo byabayihuye urabizi buryo uri amutoza yaje uribuka ko yaje Erudolf si bamuhagaritse ejo bundi wamenye yaraje ate uribuka bakinya yasanze akavuga ati nakubeshye atabakina ngo nabakinisha ari ubyivugiye ari umutoza none se ubwo ibyo urumva atari ibyo byose nyine urumva rero ibi bintu by'urucabana no kuba wakumva ko ngo ushobora kuba uzagabana nuwo urimo urakoresha ndabivuga kubatoza kubatonze cyo nacyo ntagara ubwa mbere kivuzwe ntagara ubwa mbere kivuzwe hari abatoza bameze batyo bakiri muri championa y'u Rwanda hano bari gutoza ama equipe hano bapasura turyeho utapasuye rwose no kubona umwanya bikaguhenda bikakugora bikaguhenda rwose uyu munsi wa none sinzi niba wende ibyo bintu bizacika ariko nkibaza ntabwo unyuzwe n'amafaranga n'umushahara uhembwa ushaka hari umukinnyi n'umuto yego mu Rwanda sinzi ko hari umukinnyi ushobora kuba ahembwa umushahara munini kurenza umutoza biragora ariko iburayi husanga abakinnyi bayafata n'amafaranga menshi arenze ayo umutoza ahembwa birashoboka cyane ariko se nkibaza muri Mukura Victories ebyindirimbo ejo niba ejo nawoze ngukurikira mbakurikiye mvuga uti tubyo bore waririmbye ngo mwarimbye ngo turiya dusore twambara neza baratuneba Leonza ati none ati yarimbye ati turayibona irembera nonse nk'indirimbo ivuga ngo Mukura twaje okay cyokora Mukura baje mu kiciro cya kabiri ntago baje mu cyambere ahubwo baje mu kiciro cya kabiri eh baje nyine babona mu kiciro cya kabiri ari kuvuga ati twaje bamanuke turebe competition ku rwego rwo hejuru kandi nzi neza ko kiciro cya kabiri kizakomera kubera iki kizaba kirimo ya ama equipe akomeye ariko ntago nzahita kwa akomeye azaba asanze n'ayandi nayo yakomeretse ashaka kuzamuka iyo turunwa rero ne sinzi niba wibuka competition yabage mu kiciro cya kabiri Rwamagana Sunrise zikiri mu kiciro cya kabiri iyo competition rwose ari competition kuko rwose gusa urumva ko kurahe rwa Mukura rwose nabo bari kuvuga ati mikino ibiri ya nyuma turagerageza gukora ibishoboka byose kandi twizera ko bizagenda neza anasta bikomoje rwose uvuga ati turadusore twambaye neza rwose ku munsi w'ejo avuga ati rwose yaba ari kuvuga ibindi kuri uyu musaza rwose mavenge nako makanyaga suye indirimbo ariko byumvore ni urumva ariko no aka kanya no muri Rayon Sport noneho ngo mujye buri umukino umwe champion irangire abakinyi bamwe namwe batangiye kubwirwa ati nyabona utwo dushozi bure utwo tudusogisi utwo dusogisi kuba dufite ati mutangire mu depose kuko erika bigendanye ni ikipe ya Sport turayizi nta utwika inzunga yishe umwotsi my friend nta utwika inzunga yishe umwotsi pe biragoranye cyane Rayon Sport yo muri aka kanya turayizi Rayon Sport y'uyu munsi turayizi tuzi ibibazo biri mu ikipe ya Murera ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport mu gihe habura umukino umwe wa shampiyona nk'uko Eric wabigarutseho cyangwa se ubikomojeho kugira ngo isozwe ha mu mayikipe umunani atanira igikombe cya shampiyona n'amayikipe aharanira kutamanuka mu kiciro cya kabiri magingo ya ubuyobozi bwa Rayon Sport bwicaye buravuga buti aba bagabo aba bakinnyi tutagize gutya ngo tubafatirane tubabwire tuti
eno me cyangwa se uwari wese uziko afite umwenda wa ekipe ya Rayon Sport cyangwa se materiel ya ekipe ya Rayon Sport tutayibabwiye hakiri kare ngo babishyire ahabona babishyira hagaragara bishobora kuza kuba ikibazo gikomeye cyane kwisonga harimo Mugisha Gilbert barafinda ibyo afite ntabwo mbizi hari Breze nishimwe ibyo afite simbizi niba ari na contre shock ari ni contre shock imirinda ndundi za contre shock za couvre rero mezi bwa resporo buti nyamuneka mbere yuko champion irangira mushyira ibikoresho by'akazi hano bya ekipe ariko ubundi niko byakwiye kugira urabizi natwe turi mu kazi hano Eric uyu munsi wano ushobora kuvuga uturasezeye cyangwa na stars nkavuga ngo ndasezeye igikoresho cy'akazi nkagise niyo yaba ari carte de service ariko ikintu ndayisiga kugira ngo ntazayitwaza handi nzaba ngiye ariko na stars cyo nge ndi kwibaza haracyabura umukino umwe wa champion uwo mukino nuraba ni gutubwira abakingo ba depose ibintu kare bakiri kwitegura umukino wa champion ariko se batabidepose uyu munsi wa none urebe ko hari ndi kipiza kubikora Rayon Sport na ntabwira hemba bakinyi iracyafite ibi birarane n'imishahara y'abakinyi uyu mukinyi uyu munsi wa none utamubwiye uti okay Godion nteka ko ntawe bayaka Godi bari umukinyi nteka ko niyo ugura yitwara tujya tubona mu yandi ma equipe none ariko uyu munsi wa none niba makubwira bati ni Rayon Sport yambara jezi za miliyoni 24 na 7 z'amanyarwanda jezi iri kufita ikabutura n'umupira kutagira jezi imwe sinzi niba namasokore kibajya bayabaka makora oya yari kiti mwendo yose uratanga yose uratanga none se tegereje nako tekereza ko ngiye uyu munsi wa none niba ari nk'umukinyi wa Rayon mfite ibaro y'imyenda bampaye mbazemo na ya makoti y'imbeho buri kimwe cyose eri byo bintu ni ndamuka mbijyanye naho bitava mu mushahara Rayon Sport mfiti unduzaza azafata iki azambara iki ikibazo nyine none sizo kiti zajya zora burije ziva mu Budage muri Jaco ubwo umukino bafitanye na Espoir ejo barare babitanze sino bitabaye ibyo bitabaye ibyo biraza kuba ibindi bibazo biraza kuba ibindi bibazo binagendanye no buryo ikipe ya Resport imeze ariko sinzi Resport ishobora kuba yarabaye insinda ngufi koko bikomeye muri uyu mwaka birumvikana subwa mbere iki kintu kivuzwe Resport babwiye abakinnyi bati ufite buri kimwe cyose cya ekipe nakizana harundi munsi ugeze kubyumva none ni ikikwereka ko Eric ibintu babigeze ku rwego rumwe twita kar Rwandabaga urwirwiyondabaga byageze wandabaga nuko rumwe ikipe ya Sport byifashe ariko birumvikana bavuga ibyo batabivuga ariko ku munsi weje bafite umukino uzabahuza n'ikipe ya Espoir ubwo imvugo ubundi ri sportif urabizana star ntabwo bakabivuze kuri uyu munsi ubwo bamaze kuwica umutwe tayari ubwo no kuvuga bari abasore biranagara ko nibashobora no gusubiza iriya myenda nabo bagomba kubanza kuvuga ati mutwishyura yacu reka dagupfa mu mutwe bapfuye mu mutwe kera bapfuye mu mutwe kera ntago abantu muri kutwumva ntimutwumve nabi ntabwo tuze gutuka ikipe ya Sport cyangwa se kuyisebya turavuga ibihari warebye match ejo mundi batsinzwemo na Rutsiri ibitego bibiri n'umutoza Kayiranga Batista ntiyafashe okay ntiyafashe babana bugasa ajya gakinisha akababanza kugateme agashyiramo bakuru babo twabonye iki bakina batanzwe musaruro ni Rayon Ziro ibakubita umupira ibakubita umupira ku rwego rwo hejuru Kayiranga ubwo nyuma yari ivugiye ati waramwumvishije no kuri radizo aravuga ati yo dutsindira Rutsiro twari kwa tuyibye ati kuko yaturushaga byose noneho agashya ngo kabaye kuri match ya Rutsiro na Rayon Sport abantu bataze bakwibaza impamvu ikipe ya Rayon Sport yatsinzwe bikabayobera cyangwa se bibibi bikayoberekana Batista Kayiranga ngo ku makuru mfite ngo akimara guhabwa izi nshingano zo gutoza ikipe ya Resport hari n'ibiri kuvuga ko ngo vice president Kayisire Jacques ngo yaba yaragira ishyamba gibu kasa kugira ngo munanize asezere bya bindi urumva ngo kugira ngo ikipe munanire ayihereze Kayiranga Batista tutirengaje ko ari n'abakinnyi bamwe na bamwe
ngo bavuye mu ikipe ya Resport kubera Kayisire Jacques. Ibyo ntago tubihagara no tubite fact ariko nibivugwa. Nibivugwa. Wenda tuzagira umwanya tubahamagare nk'abayobozi ba Resport batubwire koko niba ari byo. No Batista Kayiranga araza bwira ekipe yose turo monde nta numwe asize. Burani naho baruvumbu bahereye bivumbura na Baja Vitali urega. Aravuga ngo ndashaka burumwe wese uri hano anyereke koko afite ubasha bwo kuguma mu ikipe ya Resport. Ari nayo mpamvu ribuze kubonamo abazamu abantu sore batandukanye uhereye ku muzamu kuri uyu muzamu wa Resport utari Adolphe bashunga Aboba uri mu basohoka bakava mu ikipe ya Resport. Uhere kuri Jean Vitari Orega uri mu basohoka. Omar Sidibe usibye Kerema Kibungo na Burenze nundi musore ntari kwibuka. Abo nibo bantu tutaroma bari kwisonga yabagoma mu ikipe ya Resport. Ariko gukomeza imbere ba Rudasingwa Prince. Ariko giye buran cyo kuba nababazwa n'umuntu Rudasingwa Prince avuye muri Resport. Uyu mwana ku myaka ye zibura gerageza kugaragaza ko hari urwego ariho. Ariko nyene one se jamais ubizi bwa ikipe vuta kubo bibara. Sibyo none byarakubwiraga. Azabwira toke. Mu nkomfirime ko muri abakinyi bazagoma muri Rayon Sport. Niko gufata ikipe ya mbere reka myite kari ya mbere ayibanza mu kibuga bayiriye bingahe bayire debia zero Kayiranga ati se urunirwa rwego rw'abakinyi bazaza kuguma mu ikipe Resport bazaza guhangana ati nta kipe dufite nkuko arubuze uti nkuko bavuze ngo ngiyo batsinda Rutsiro ngo bari kuba bayibye bari no kuba bayibye cyo kora Rutsiro ku rwego rwo hejuru ugeranije na ikipe ya Resport y'uyu mwaka. Nuko muri Resport imeze ubwo birumvikana nyine bitangiye kuvugwa gutyo ubwo naba bumva aho ibintu bigeze mugana na Stars ati bigeze iwandabaga ni wandabaga ubwo bose nibagira ngaha bajye kuzungura base birumvikana ariko ni ibintu twagendaga tubonesha amaso ariko ubwo turizera ko rwose ababishinjwe bari kugenda babirebera. Turi kugenda urabona tuva muri aya makuru yo mu Rwanda ku amatora ya Ferwafa yahumuye ni kuri iki cyumweru birumvikana mu kanya yashyirwagaho n'amabwiriza agiye atandukanye yuko abakandi abantu bemerewe gutora ku munsi w'ejo bagomba kuba bageze hari akwishya muri umupira w'amaguru mu Rwanda kugira ngo bagire ibyo bapimwa birumvikana harimo kubanza kwipimisha icyorezo cya COVID-19 kugira ngo batazagira umuntu uzajyana ubwandu muri ayo matora. Ariko sinzi ikintu wavuga gato Olivier Nzeyimana kandi numva guri kuvuga ati rwose yaciye amarenga yuko ashobora kuwongera umubare w'abanyamahanga ariko Rui nawe yavuze ko mu migwi n'imigamba zanye agitorwa mu cyumweru cya mbere arahita ashyiraho competition y'abato ndetse afite n'undi mugambi cyangwa indi migambi yo gukomeza ikiciro cya kabiri abo bagabo bo kumva byatangiye gushyuha ibi wenda rike nta guce mu ijambo ibi byaruwe bimeze nk'ikinamico ya Mukabwagaju bimeze nk'ikinamico ya Mukabwagaju uwo ari we wese uje kwicara muri inyubako azavuga kaje kuzamura competition y'abakiri batoya naho za mwumvejeho bundi aganira n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru Arabie ngo barashaka no gushyiraho ngo mize ya mateka muri Ferwafa ngo umuntu ngo kugera kuri umunsi wa none ngo ntago ngushaka kubona ngifoto ngo ya 2004 ngo tujya mu gikombe cya Afrika ngo president w'icyo gihe 2004 ninde. Ntabwo abanyarwanda dukeneye kumenya uwayoboye Ferwafa 2004 dukeneye kumenya hanyuma sabo tuzi bo bayiyoboye bayigishije kuki uyu munsi wa none urwego rw'umupira w'amaguru mu Rwanda ruri kwiheka libre. Uyu mugabo Rui simwangisha abantu n'abashaka kumutora bazamutore ariko bigendanye n'urwego rwa shampiyona y'u Rwanda turiho urabiza agifite umwanya mo hari numwe mu bantu banze umunyamahanga cyane anatowe nta gitekerezo afite cyo kongera abanyamahanga kandi uyu munsi wa none turi kubona urwego ruciritse rwa shampiyona yacu y'u Rwanda kubera ko nta munyamahanga dufite uyu munsi wa none. Hago tujya tubona igihugu cy'u Rwanda kijya kwigira ku bindi bihugu byateye imbere se wenda n'ibindi bihugu nabyo bikaza kutwigiraho kubera iki bifata uwo mwanya niba twari tumenyere competition abanyamahanga turi kubona Rayon Sport ifite abanyamahanga gusa polisi na aperi n'abanyarwanda tuzabona n'izindi kipe zaje gufata abana b'abanyarwanda ese ku mwana w'umunyarwanda wubwe azatugeza kuki ntabarimu b'abanyamahanga uzi baza kwigisha mu makaminuza ndetse n'amashuri ya segonderi mu Rwanda turabazi benshi cyane kuki ngenda bazi hari ababanyigishije bangahe barenze bane umuntu wayoboye yuwari imyaka yari umujyi
kaminuza y'urwanda iyoborwa n'umunyamahanga ariko kubera iki ubwo bumenyi bari kumubonaho urwo rwego ashaka gushyira none se uyu munsi wa none ruwituze kumutora kubera kavuga ngaraje kuzamura ngabana babanye rakada Eric fata development y'abana ngo namwumvise ngo nyimigabo n'imigambi y'simbitero ishonti ngo uyu munsi wa none football feminine ntishyigikiwe kirya kimera president Wanda Buke kugira ngo ikipe ibeho none se ministeri harya nini ya sport si batanga ingengo y'imari buri mwaka buri mwaka bajya kurese ejo bundi ngane na gitifu umurenge wa Murama mugirwa na kesharire yambwiye ko yafite ni umuntu ufite ikipe y'abakobwa ikomeye mu mirenge 14 igize aka karere ka Ngoma yatwaye n'igikombe cy'umurenge Kagame ka yaragitwaye haraha kurya ndabizi iyo kipe iri he iri hehe uyu munsi wano hawe wabona kandi ubwe gitifu sharire heka ko nabadukurikiye numwe mu bantu birya bakimara kugira ngo ikipe y'abakobwa ikomere ya Murama ariko wenda ngendanye n'ibya Olivier kugira ngo nabantu tubakire ku murongo wa telefone twumve ibitekerezo byabo iki gitekerezo cya Olivier ndagishyigikiye cy'abanyamahanga uyu munsi wa none kuba mukuri irindi mutsimanutse hari nukubera abusanse y'abanyamahanga ariko nabo abanyamahanga Anastasi nabo bahaze abanyamahanga bakomeye nawo dushaka wabanyamahanga bavuye muri babandi baza hariya ko ugerara wigeze gerari ya kurya nyuma hariya ku myitozo hariya kuri tapiru muri abantu baba baba kongo ariko birumvikana narui urumva ko afite navuga ko imigwi n'imigambi yari myiza ni myiza ikibazo n'ukujya mu bikorwa n'ugushyirwa mu bikorwa gushyirwa mu bikorwa rero ibi birashoboka kuri ruwe niba mugiriye icyizere bakamutora sibyo erega twagize amavuba akomeye arimo abanyamahanga cyane rwose ubu si umunsi wano dufite ikipe twajya hara tukiyamatsa nk'u Rwanda tuvuge ngo dufite ikipe nationale oya nago twatubeshya abantu ariko tubeshya abanyarwanda birumvikana yaba ku munsi weje yaba kuwa gatandatu ndizera ko izaba imwe muri debat tuzaganiraho tugiye na mayirwe kwakira abo bakandida hano buri umwe nawe ukamatora ariko cyumwe nta gihindutse ariko urabizi ko bihinduka kwa gatandatu cyakumunsi dushobora kwakira nkaruwe kwa gatatu tukakira Olivier nabo bakatubwira uko bimeze ndetse n'iyo migwi n'imigambi turi kubasomera bakaba bayibwira abakunzi